Ugahinda gasaza umutima amaganya ari yose n'igitegeka Pascal wari umushoramari wakoreraga mu mujyi wa Gisenyi aho yafite moteri yiswe City Lodge yari yarakodesheje na Amanda Fiat ngo waje kwerekeza mu bihugu by'amahanga wo mu muryango wa Ayabatwa Tilbury arimo gutabaza ngabe yabasha kurengerwa ngo bitewe n'ikibazo cy'umutekano we ugeraniwe yahubwo yakomeje kumpigisha abantu ngo banyice yemwe abakozi banje baje gutanga ubuhamya ni nabo batangiye kunsinyara bwa mbere yarabashatse untangiye ubuhamya nk'uyu munsi aje agatanga ubundi bwivuguruza abaha amafaranga umwe angirira impuwe kubera twabanye neza arambwa ati rero bosi wacu tujye nkugiriye inama ta amafaranga yishyuwe ni menshi tibarakwica tahubwo wowe shaka kuntu ubungabunga umutekano w'ubuzima bwawe nkomeza guhamagarwa n'abantu benshi hashize iminsi mike natezwe n'insoresore nabashije kumenya ariko menya mu muntu umwe witwa Viani ufite akabari kitwa Piscona wahoze ashinzwe sekirite mu ruganda rwabo rwitabi ruba muri Kongo rwari ruhagarariwe n'umugabo we witwa Fiat Ferre ubwo mbona ko byafashe indi ntera n'amatelefone ari kumpamagara ari menshi harimo n'abantera ubwoba mpita njya kwishingana ku rwego rwa Ribu ku rwego rwa polisi ku Irubavu tekirozo kwishinganije ntabwo nzibuka cyeka ndebye ku madosiye hariye hanyuma noneho ubwo ndaza mpungiye Kigali inshuti zanje babaga bazi za bugufi baraziyegereje atangira avuga inkomoko yo kuba kugeza kuri uyu munsi wa none yari umupanga yimwiza ndetse unishyurira ku gihe ngariko bikagera ku rwego rwo gushaka kwicishwa nabo mu muryango wa Yabatwa Tilbury ngo dore ko nyuma yo gukodesha iyi City Lodge yaje gusigara irebererwa na Mukabutera Marie Jose ari we nyina wa Amanda Fiat ngarika kaza kumugaraguza gati kugeza ubwo yamutuye mu gihombo kibarirwa muri miliyoni zisaga 50 ibyatumye agani y'ubutabera ariko ubwo Amanda Fiat akaba yaraje kwigendera nyina yari yarambwiye ko yagiye South Africa kubona na nyina wabo ari we Natalia umugore wa Yabatwa Tilbury Rujugiro ubwo mama we amugiza kunsubizanya uburakari arambwa ati hoya tisimba shakamo hariya tibari kwica izina kandi kindi ndi kumva ntabashaka cyo gihe naramuhakane kubera narishyuye igihe kirekire ku masezerano twari dufitanye n'umukobwa we ararakara aravuga ati abo bantu ne gukomeza kumukangisha ko ari akarere kabashyizemo tibajya no kubashyira mu mazu bambuye umuvandimwe wabo yemwe nawe ngo akabasigaye nta n'umwana afite muri urwo rugo mu rugo rwe bose ngo barahunze igihugu ngo none ngo bajya no kubashyira ngo ariko ntibaze kuvuga ngo barabashyiramo aho ngaho kuko haje gufatwa izindi ngamba yuko abashoferi imodoka zabo zijyaho GPS ubwo ankubira kabiri amvana ku 500,000 ashyira kuri miliyoni ku rwego rwo kunaniza ariko bitewe nuko nari mfitemo ibikoresho byanjye byinshi nari naraguze mu gihe cya COVID nibyo nari narinjiranye yemwe nibyo nasenye mu yindi business yanjye nakoraga i Kigali nayo irimo amacumbi na restora nabyo narabizamuye Rubavu ubwo mbura uko mbigenza ndamwishyura amezi atatu ahwanye na miliyoni 3 n'ukwezi kwa kosiyo ziba miliyoni 4 Mukabutera ntibyagarukiraho ngaho na twari twicaranye yampamagaye ngo ari kunshaka ndavuga ndi kukazara hansanga ngiye kubona muna abasore babiri barinjiye barambwira ngo bari kunshaka muna abakozi ba Ribu ndabwira ati nta kibazo ati kandi uwo dushaka tubamujyana yambaye amapingu bo ndabwira ati nta kibazo barayanyambika kuko numvaga umutima wanjye nta kintu ushinja itari cyo zibuka ibyo byabereye rusenke zo kwa munani 2021 avuga ko nyuma yo kwiyambaza ubutabera kuri ubu ngubu bahangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano we muke ngo kuko bahize ko ngo aho kugira ngo runo rubanza rurangizwe ahubwo ashobora kuzahatakariza ubuzima ibyatumye yandika urwandiko rwo kwishinganisha akarushyikiriza polisi ikorera muri kano karere ka Rubavu tariki 20/1/2021 nk'uko bigaragazwa na kopi BTN TV dufitiye kopi icyo kibazo kiracyahari ni nayo mpamvu ndi kubasaba ko mwankorera ubuvugizi kugira ngo mbashe gusubira mu mirimo isanzwe kuko maze umwaka ikibazo kiracyari mu nkiko koko ariko dufitanye ikibazo cy'ibikoresho byanjye gifite agaciro ka miliyoni 38 n'ibihumbi 378,200 yemwe n'igihombo yanteje kitari munsi ya miliyoni 50 ubwo ngubwo
we aho kugira ngo anyishyure ahubwo we yumva ko yamvutse ubuzima bwanjye ubwo rero nkaba ariyo mpamvu ndi kubasaba ngo munkorere ubuvugizi yemwe ikintu kibazo muzakingereze no kuri nyakubahwa perezida wa Repubulika umubyeyi wacu twese hanyuma noneho andenganure nkuko njya mbona nabanda barenganura ibi nibyo byatumye tuvugana na mama wa Fiat cyangwa se Mukabutera Marie Jose mwijwi ryuja gasuzuguro n'ubwishongozi bwinshi avuga ko ngo itangaza makuru ntacyo ryamukoraho ngo doreka atari yo nkuru ya mbere imukozweho ngo kandi ntihagire ingaruka zimugaragara kujurira kwe niko kutangira kubabwira ngo turashaka kumwica ese mbaze ubundi mwe bw'abanyamakuru mukemura ikibazo cy'abicanyi cyangwa nyagira ngo ikibazo cy'abicanyi kijya muri ribu cyangwa kikajya no muri polisi bakaba ari bo badufata bakatubaza cyangwa bakareba ibimenyetso agaragaza ko dushaka kumwica n'ubwa kabiri mugiye kutuvuga kuri radio kandi n'ibya mbere ntacyo byafashe ubu rero sinumva igituma mushaka ko dushyira kuri radio uturashaka kwica umuntu aha kandi niyitegeka Pascal yatugaragarije kopi z'inyandiko yandikiye polisi ku rwego rw'igihugu nabwo yishinganisha agaha kopi urwego rw'ubugenzacyaha ribu ari na cyahera havuga ko izi nzego zakagombye gukurikirana uyu muryango ushaka kumuvutsa ubuzima mu gihe arindiriye ko ashobora kuzarenganurwa mu butabera ku gihombo yatejwe n'abo muri uyu muryango wa yabatwa Tiriberi yakodesherezaga inzu yakoreragamo buno bucuruzi ngo nawe akaba yatura agatuza agatekana agakora yisanzuye aho kugira ngo abe yavutswe ubuzima kandi ari uburenganzira bwe aharanira BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi ni inziri mu karere ka Rubavu umurenge wa Gisenyi mu kagari ka Mbugangari abaturage bakomeje kuyitangarira bitewe n'uko imaze igihe kirekire nta muntu uyikodesha abahatuye bavuga ko ishobora kuba yararozwe imyaka 5 kwamaze imyaka 5 kubera nange nasanze ino ndihari ariko bavuga ngo nta muntu ujyamo kwa maremiki ubwo rero n'uyu murima bino bitunguru nitwe tuhahinga kuko nahagaze hari umugabo uhahinga amasoya ngo mwene wabo w'uwo mugabo muri nzu ubwo igihe kigeze n'abayobozi aravuga ati rero ino nzu ntabwo dushaka kugira ngo tumenye nyirayo nakuntu umuntu yagira inzu ngo isaziraho ubwo nyiruwa wahingaga baramubwira ati uno murima ntabwo urongera kuwuhinga mpaka nyir'inzu aje nyir'inzu yarangije aramubwira ati bihorera arahari ngo rero natwe nyine kubyumva natwe niko tubyumvaga vati ino nzu iraroze ko buri wese aranatambuka avuga ati ino nzu iraroze ati wagira abafite ibyo bayiterekereramo hari abantu zose baje kuyicumbika ntabwo nzi njye nahageze baragiye nta muntu urimo usibye uwo mugabo wahasaruraga amasoya hari umudamu watubwiraga ngo umudamu we ni uwe nasanze yaragiye ko numvaga nyine abo bene wabo baziranye nawe bavuga ngo nawe yavuyemo avuga ngo ino nzu ngo niyo wamiki sinayisubiramo ngo harimo icyumba ngo tutagere ngo harimo icyumba ngo cyangwa umuntu atageramo atageramo umaze imyaka ingahe hano ngiye mu mazi imyaka 5 nahagaze mfite inda y'uriya muhungu none uriya muhungu afite imyaka 4 hari bamwe mu bahatuye bavuga ko bari bazi ko iyi nzu yashinguwemo umuntu abandi bati barayiterekereye gusa bivugwa ko impamvu batayikodesha hari ababanje kuyikodesha birangira bavuga ko hari icyumba batinjiragamo hakaba n'abandi bavuga ko muri iki cyumba habamo umugabo basanga yicaye bataza aho yaturutse mbese niko twagira ngo weho ngo waruzi umuntu ari umuntu abyumva anyaze oya ngiye nabwiye umugabo narimubwiye se waretse tukajya gusabira iri yonyine arangije arambwiye ati menya ishyinguyemo umuntu impamvu batayijyamo da turangije duhita tubyihorera hari umuntu nawe ko bashinguyemo umuntu icyo cyumba se wumva kidakingurwa ubwo ntabwo ari umuntu urimo icyo cyumba wumva batageramo ubwo se harimo umuntu hari abavuga ngo hari umuntu basangamo ngo yicaye w'umugabo uwo mugabo si ubwo ubundi ubwo aba ari kumaramiye ubwo wowe wabonaga ari inzu nziza kandi wayijyamo njye nabonaga nayijyamo da nta kibazo ifite si umupanga ariko agenda areba aho inzira nyine abandi barakubwira ataha reka da njye nabonye ntabwo nayijyamo da abantu bayitinye kandi no mu nkengero z'umujyi ubwo kumva
abana se ntibajya kwakenera kumva idafite ikibazo bakenera he muri birabyatsi abaturage baturangiye gukurikirana iby'iyi nzu ahakana ibivugwa ko yarozwe yemeza ko inzu ariye kandi kaba yaregeze iturwamo n'abantu babiri gusam nawe avuga ko imaze imyaka hafi 7 nta wundi muntu urayijyamo ariko ngo ni kubushake kuba batemera ko yajyamo abantu maze amakuru icyumba n'uvuga ngo hagiye mu bantu babiri ni babiri nanjye niko bambwiye nani bakubwira haje kuvamo hari umugabo umwe yakoraga ibyerekeye ibyo kunyonga akajyana imboga inani mboza za goma gutyo furimo yemera aci imyaka ingahe tandi kibazo imyaka ni 10 ariko cyo genge kumva no nta 10 nta 10 nta 10 yagiye mu muntu Patrice yashyize imyaka ingahe ndi yaje kuzamo nyuma Patrice yagiye Chapa vini na karibu tanda tu hafirindi. Irindi. Ariko ngo agiyemo harabavuga ngo mu bitabo ngiye ari ya mara harabavuga ngo washinguye abantu abandi bakavuga ngo washinguye iki yewe mana we habwo ari hagiye haburana abantu ubatse hasi fondation ntabwo rwo zamuye ngo shire hejuru hari no waje ndamureka yarumwe ari mu cyamanza akoreye Kigali arazanye ngo aje kwibuhuza Azana n'abantu barafotora ariko afite nyiraho abaturage baturiye batangarije BTN TV yuko iyi nzu yubatswe n'abantu babiri kuko wayitangiye atari we wayisoje bagera n'igihe bajya mu nzego bayiburana umwe muri bo aza kuyitsindira ari nawe wasoje imirimo yo kuyubaka nta gitangaza kumva ko mu karere ka Rubavu abitwa baruzi baroga inzu kuko iyi ngeso ihavugwa nubwo ubuyobozi bwite bwa leta buhakana kenshi ko nta buruzi bubaho Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda